Ladies and gentlemen, ndabizi hari abo ngiye gukora ku mutima, hari n'abo ngiye gusa nankometsa kubera ibikorwa byabo bakora, but because I need to build your heart, I need your change. Reka mbivuge, rest and think. Nitwa Eric Nshimiyimana. Ndagira ngo wowe uri kunyumva kano kanya use ntawe wibuka, usubize amaso inyuma wibuke wa wundi mwari hamwe mu rukundo, icyo mwapfuye kigatuma mutakiri kumwe. I know there are so many things. Singira ngo babare kubera ibyakubayeho, ahubwo ndagira ngo twubake imitima y'abari mu rukundo bashaka kuvamo bakajya ahandi. Nibyo mu rukundo abenshi turujyamo tuzi neza ko ari ibyishimo tugiyemo. Yes, it is true. Bataraburiramo imyaka yose kuva batangiye kugeza bafashe umwanzuro wo kubireka. Niba mu gitondo isaha runaka urabyutswaga na call y'umukunzi wawe ukaba ari ntayo, nawe ndabizi urababaye. Niba nta SMS, nta call, nta bonjour, nta bonsoir y'ukuntu umeze, menya ko byahinduye isura. Wowe n'umukunzi wawe mwari mumenyeranye ku bintu byinshi, mwakoraga udukino twinshi, none ntabwo tukiba, menya ko nawe byatangiye kukubaho. Wahabwaga umwanya munini mu buzima bwe, wahoraga uhangayikishijwe no kumenya amakuru ye, none ntibikiba. Guys, you are crying my dear. Niba iyo wewe ugerageje kumuhamagara akubwira ngo ndaje cyangwa se ati ndi busy tuvugane mu kanya, wabara kwawe byaratangiye. Niba nakubeshye ndaje mu kanya ivamo 1 week, naho busy ikavamo whole month, kandi ngagukunda nk'uko ifi ikunda amazi. Sinzi niba waramutekerezaga cyangwa waramwandikiraga ati ndagukumbuye sheri, yahitaga guhamagara ariko just now try again, basanga phone ye iri busy nk'uko urabivuga. Ya ntukumve ko bikomeye cyane cyangwa se mu buzima bitabaho. It's because no place you still have in him or her. It's because no love is still looking for. Ntabwo ari wowe priority y'ibyo arimo, arundi bari kumwe kandi amubereye priority. There is someone who say that let her go, let him go. Mureka agende, stop crying my dear. Ayo marira wirigurira hagarika kurira, kuko umwanya wari urimo hamaze kujya mu ndi. Umwanya wahabwaga hari undi uhabwa. SMS na bonjour na bonsoir wahabwaga hari undi ubihabwa. Ya mafoto kuri WhatsApp, Facebook na Instagram ntukiyabona kubera wabaye hidden. Niyo yabona ubona ari kumwe n'abandi bakobwa cyangwa se abandi basore, bari ku mazi, bari ku musenyi, bari mu busitani bwiza woze wicaramo. Niyo mubaje uti sheri bariya ni bande, agusubiza ati ni brother ni sister banje tuvukana. Rest and think. Umuntu naguhidinga nawe uzamuhidinge, kuko azaba atagishaka kumenya gahunda zawe zose. Niba ho ukimwereka gahunda zawe urasa nawe umwikuraho, niba ukimwereka gahunda zawe zose urasa nawe ukimwirukankaho kandi yaragusize. Rekera kumwereka ko ari we kamara, tuzagusuzugura kuko yamaze kuva mu buzima bwawe. Igihe cyose yakweretse ko yavuye mu buzima bwawe, shakisha nawe ukuntu wiyubaka kugira ngo ubuzima buzagende neza ejo. Ngira ngo mwese mwamenye byinshi mu bijyanye n'urukundo, amacenga agenda aba mu rukundo. Urukundo ntabwo ari uguhata, nubwo ava nk'icyo wafashe ntukakire kure, ako uzaharanire gukora byinshi cyane kugira ngo umukunzi wawe agusige azagaruka asanga umeze neza. Mu rukundo habamo ibintu byinshi, gukosa no kuvuga nabi n'ibindi byinshi, ariko byose kubiyemo no gusaba imbabazi.
umukunzi wawe nakosa uzamusaba imbabazi kandi nawe ntazatinde kugusubiza aguha imbabazi. Muzabwizanye ukuri mu byo muzakora byose, muzagira umwijyane mu byo muzamurimo, muzasangira akabisi ntabwo nk'uko mwabyiyemeje. Gusa imbabazi zizahora ziza mbere. Umukunzi wawe uzamureka kubera umusaraba, aho umusaraba yaguhekeje uzawikorere kuko nawe azayiyemeje kwikura umusaraba wawe. Muzakomeze mutere imbere mujye mbere, mwirengagize amaso y'abababwira nabi, mwirengagize amaso y'ababareba nabi, mwirengagize inzara muzahura nazo, ahubwo muzakure cyane mwiteze imbere. Ababyeyi niba baca intege cyangwa inshuti zikabaca intege ntimuzabumve, muzumvire umutima wanyu wenyine. Rest and think. Nitwa Eric Nshimiyimana. Niba ibiganiro bya Bizaza TV na Rest and Think bigushimisha, twandikire muri comment cyangwa se twandikire kuri nomero ya WhatsApp, turagusubiza. Ubuhamya n'ibyifuzo duha bigera ku banyarwanda bose, bikubaka imitima yabo. Rest and think. Yamubenze.